Ayo, mweza gute se mwambe be? Fresh cyana. Mwese Misi be tutabonana. Ngoro umeze utese. nanyi mwameze neza narebe. Agushira imabona ibintu byawe uri kumbwira atari byo ngoro umeze neza nari kandi ngimba nagushatse nkakubura. Sha nyine urumva amera ariko afite ikibazo ari kwa muganga. Banagiye kumusura ariko ntugire ikibazo ga nabizi ko nkukura sibizi ko nkukora wenyine. Nyine ndabizi ko nkunda no simeriwe nimba bagize ikibazo kwa muganga ntazanga gusanga tukaganira no kwa muganga nkakuba hafi ibintu cyane byose nkagufasha jye umenye ko ngukunda cyane ubona na forumire uhagaze shiri ngimba mbonera byose ariga mu buzima bwanjye. Icyo si ikibazo rwose ibintu birahari. Nese bizi ko sibyo nyine nabizi ahubwo narinje sibyo. Ngo subunze 5 nzagusubiza nata sibyo. Ariko bimwanya wa 5 ngiye n'urukundo ngukunda n'izira ry'Imana ndayi kuri mama wambyaye n'ibihumbi 20 ndabigwereza ariko shiri uretse mbanze numva amafaranga ya mama ataza kunyica ariko ndaguha kubera ko ngukunda ndaguha. Bo ndumva amatangiye no kumpamagara kwa muganga ndakeka bayamanye ngati kujya kumureba zihutirwa ko birihutirwa pe no kuri twajya kumutisha murebe. Shiri ndavyumva rwo simbuka gatoye ndahita nyashya kuri momo cash ndagushiriraho. Nta kibazo ko tanye usayibuka. Ndayibuka shiri banza vugana na miri wawe. Yego ndakunda yego. Yes be. Semope. Misi myinshi tukabana kabisa cyane. Ewana shana ari ngukumbeye maze. Yatangiye. Cyane ndabona nara matuza bamatuza pe. Ntubu yabona se. Ariko nta birenze nta barya nta tuza nta jumana n'ubukirizi bwabaye danje. Nese baby ngiye mfite ikibazo. Tubaze sikimeze ute? Sha nyine nyogokuru ararwaye. Nyogokuru waragwaye. Nta kibazo byo ntabwo ari ikibazo kirenze numba nyogokuru waragwaye ari buze gukira ntugire ikibazo. Ngo ntabwo birenze kandi mu bitaro. Ese ko ari mu bitaro hari icyo bitwayeho nyine andi gushaka uguzi 10,000. 10,000 mutisha mu mashini. 10,000 nyine 10,000 sura 10,000 ariko nta kibazo ndabigushakira 10,000 ntugire ikibazo. Siko nandi kushaka utezi mota 30. Ndabikumbira ngo rashaka uzashaka ryari nzayamuhajya. Wihangane we none turi ku wa 5 ku wa 6 ikintu zawe yabonye. Okay, shanyine. Nase no yanjye nabonye hariho izina ryanjye kandi ntabwo ngiye yabona kizo my own no ashyizeho nike. None nta kibazo none se nomba warashyizeho. Ako se mana yanjye ko naherutse umugore wanyambwira ngo agiye guhamagara nyina kuri telefone kwa muganga nkaba mbona umugore yatinze byagenze gute ubu se madamu yabagize ikibazo mana yanjye ubu se nabigenza gute n'amafaranga ntari nayashyiraho mana reka ndebe ko nabona umugore wa n'uburyo mukunda uramukobwa n'ibicece afite mana nakimanika usubye kira gikorwa kikaraga nkumva Yesu we bira bintu gifite inyuma mbemutse ndibuze nasara kajya kureba Yesu mwana w'Imana Kristo kwifurasi Sheruni uyu ninde ariko uyu ninde muri kumwe we wikanga iki we peti Sheruni musaza wawe Nese turaziranye turaziranye nyagukubitwa n'imwe nakutuze Sheri koko urarahiye ngo ntago nzi Sheri gatano kuri kw'Imana ngiye ntago nyizi pe n'Imana yizi n'ukuri kw'Imana twara no kuza ejo hari ahetse please nyumva so gato cyane nyumva ngubwiza ukuri ntago nzi subiramo ntago nzi ntago nkuzi Asheri uyu ni musaza wa bwiza ukuri mana uyu ni mobe iki kintu kingana n'inguru biri mu mateke mana we birumvikana umuntu urumva ari kubwakatsa kuzi ntaga kuzi Byumvikana neza wanyana imbwa umaze kungora ngo uruza amafaranga nanjye ngumwereza none ukumura ngo birumvikana akicucu niyo ndiyembye byaje n'ingurube amafaranga urukara gora kirenze ariko je rigeze ko nakwicucu wangu